Yes, igubwa neza cyane ukomeje gukurikira Shalom 2 cyangwa Shalom 12 nizera ko umeze neza cyane ahantu ndi yagiye atandukanye aka kanya rero mu byukuri nkuko tugenda tubazanira amakuru menshi cyane agiye atandukanye agezweho aka kanya inkuru mbazaniye nuko imodoka yo mu bwoko bwa Ritco imaze gushya kabisa imaze gukonguka mu byukuri nkuko mubibona ku mashusho imodoka rishobora kwibaza ati se yari iri kuva he yajyaga he mu byukuri ni gute gahunda zari zimeze niyo makuru rero ngira ngo nkubwire rero ku buryo burambuye cyane iyi modoka rero yo mu bwoko ya imodoka ya societe itwara abagenzi berekeza mu bice bitandukanye by'u Rwanda Ritco yafashwe n'inkongi y'umuriro igeze irubengera mu karere ka Karongi imodoka rero mu byukuri ushobora kwibaza ati riri kuva hegerekeza imodoka yafashwe n'inkongi y'umuriro ahagana saa 11 n'iminota 40 zo kuri uyu wa kane ku mugoroba tariki ya 16 Kamena umwaka w'2022 imodoka rero nakubwira ko yari mu rugendo ruva mu mujyi wa Kigali yerekeza mu karere ka Rusizi imodoka yahagurutse mu mujyi wa Kigali ahagana saa 7 z'amanywa yerekeza mu karere ka Rusizi rero igeze hariya mu karere ka Karongi aha ho bita mu Rubengera imodoka ifatwa n'inkongi y'umuriro yafashwe n'inkongi y'umuriro mu byukuri kubera ko abantu benshi bari bayirimo nkuko bo bagiye babitangaza bagiye kubona babona imodoka iri gucumba umwotsi mwinshi cyane abona mu byukuri ibintu byakomeye cyane nkuko bo bagiye babyitangariza ariko kubw'amahirwe mu byukuri nta muntu n'umwe wayitakajemo ubuzima nta muntu n'umwe wayiguyemo cyangwa ayihiremo mu byukuri cyangwa ayikomerekeremo murumva ko ni amakuru yo gushimira Imana cyane kubera ko byari kuba ari ibintu bikomeye cyane ariko Imana yahabaye cyane nanakubwira ko rero aka kanya cyateye impanuka nta gukira abasha kuba cyamenyekana ariko abantu benshi baracyari kubikoraho ubusesenguzi ndetse banabikoraho iperereza kugira ngo babashe kumenya icyaba cyateye inkongi y'umuriro nakubwira ko rero izi modoka za Ritco nkuko bisanzwe ari imodoka ziye itanga serivisi nziza cyane ariko abantu benshi bakaba baguye mu kantu nyuma yo kumva ko imodoka zabo zakoze impanuka kubera ko ni imodoka zigerageza kwitabwaho cyane rero nakubwira nti rero wowe wari ufitemo uwawe shima Imana kubera ko mu by'ukuri Imana yakoze imirimo n'ibitangaza nta n'umwe wayibashe kuba yayitakarizamo ubuzima cyangwa ayikomerekeremo ni ibintu byiza cyane ariko bizi ntago haza kuza kubura abantu bakeya bagira traumatisme ariko ni muhumure kuba bavuyemo ari bazima nibyo byose biraza gukemuka rero iyi iracyari Shalom 2 ngerera nakubwira nti rero komeza ukurikire Shalom 2 ibizakurikiraho nyuma kubijyanye n'icyateye inkongi tuzagenda tubibwira kubera ko kugeza aka kanya icyateye inkongi y'umuriro ntago kiramenyekana mu byukuri rero tuzajye tugenda tubagezaho amakuru menshi cyane agiye atandukanye ubwo tuza ya tumenya ibintu byinshi bye bigezweho gyeyo rero nitwa Shalom mureka nkubwiye nti rero komeza kwikira Shalom 2 kugira ngo ujye ubashe kubona amakuru meza kandi agiye atandukanye amakuru ubonera ku gihe mu buryo bwiza cyane ngendekwa Shalom ciao ciao.